Nyuma y'inkuru zitandukanye zimaze iminsi zivugwa ku maradiyo no ku mbuga nkoranyambaga, zivugwa cyane n'abanyamakuru bo mu gice cya siporo, bagaragaza ko abana bitwa Iran Cedric na Muberwa Joshua ko barenganyijwe ntibatoranywe kandi bafite imyaka ibemerera kujya mu bagomba kujya gutorezwa mu ishuri ryigisha umupira w'amaguru rya Bayern. Urwego rw'ubugenzacyaha rukimara kumenya amakuru rwatangije iperereza. Iperereza ryarakozwe rigaragaza ibi bikurikira. Iperereza ryagaragaje ko bamwe mu bana babujijwe kujya ku rutonde rw'abagomba kujya gutorezwa mu ishuri ryigisha umupira w'amaguru rya Bayern ari uko bari barengeje imyaka isabwa. Urugero, Iran Cedric irangamimerere yagaragaje ko yavutse umwaka w'ibihumbi 2009 ariko yatanze ibyangombwa bigaragaza ko yavutse mu mwaka w'ibihumbi 2011. Muberwa Joshua irangamimerere yagaragaje ko yavutse umwaka w'ibihumbi 2007 ariko yatanze ibyangombwa nawe bigaragaza ko yavutse mu mwaka w'ibihumbi 2011. Iperereza kandi ryagaragaje ko umugabo witwa Leon Nisuzumuremyi akaba ari umutoza wa Cedric na Joshua afatanyije na Karorero Aristide data manager wo mu murenge wa Kinyinya, bafatanyije guhindura imyirondoro ya Iran Cedric na Muberwa Joshua aho babahaye ibyangombwa bigaragaza ko bavutse mu mwaka w'ibihumbi 2011 kugira ngo babashe kuzuza ibisabwa ngo bemererwe kujya ku rutonde rw'abazajya gutorezwa muri iryo shuri rya Bayern ryigisha umupira w'amaguru. Iperereza nanone ryagaragaje ko kugira ngo Karorero Aristide abashe guhindura irangamimerere ya Cedric na Joshua yahawe indonke y'ibihumbi 35 by'amafaranga y'u Rwanda. Iperereza kandi ryagaragaje kandi ko Iran Cedric atari imfubyi ku babyeyi bombi nk'uko byagaragajwe, ahubwo afite se umubyara witwa Munyansanga Bosco nawe ukurikiranyweho ubufatanyacyaha ku cyaha cyo gutanga indonke, akaba akurikiranywe adafunze. Ikindi iperereza ryagaragaje nuko Leon Nisuzumuremyi umutoza wa Cedric na Joshua ariwe wasabye umunyamakuru Dukuze Jadon ko akwirakwiza iyo nkuru mu bitangazamakuru bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga, agaragaza ko Ferwafa yakoreye bari abana ubugome ngo kugira ngo bashyire igitutu kuri Ferwafa na Minisiteri ya Siporo ngo kugira ngo barebe ko bakwisubiraho. Ibyaha bakurikiranyweho kwakira cyangwa gutanga indonke akaba ari icyaha gihanwa n'ingingo ya 4 y'itegeko ryerekeye kurwanya ruswa. Aramutse bahamijwe n'urukiko, igifungo bahabwa kuri iki cyaha ni igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarengeje imyaka 7 ndetse n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri 3 kugera kuri 5 z'agaciro k'indonke batse cyangwa bakiriye. Guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano ni icyaha gihanwa n'ingingo ya 176 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Iyi ngingo ikaba ihanishwa igihano cy'igifungo kiri hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7 ndetse kiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga ari hagati ya 3 na 5 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. Iyo guhimba byakozwe n'umukozi wa leta mu mirimo ashinzwe cyangwa n'undi ushinzwe imirimo y'igihugu, igihano kiba igifungo kitari munsi y'imyaka 7 ariko kitarengeje imyaka 10 n'ihazabu y'amafaranga iri hagati ya 2 na 3 cyangwa se kimwe gusa muri ibyo bihano. Guhindura amakuru yo muri mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa ni icyaha gihanwa n'ingingo ya 18 y'itegeko ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoresheje ikoranabuhanga. Iki cyaha gihanishwa igihano cy'igifungo kitari munsi y'imyaka y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka 2 ndetse n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya 1 miliyoni ariko atarengeje 2 miliyoni. Ubutumwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha butanga: RIB irasaba abantu kwirinda kwishora mu byaha bya ruswa n'iby'inyandiko mpimbano n'ibindi byose bagamije kubona ibyo batemerewe n'amategeko. RIB nanone irasaba kandi abanyamakuru bamwe kujya babanza gushishoza ndetse bakabanza gukora icukumbura mbere yo gutangaza amakuru nk'aya asiga icyasha ibigo bitandukanye
ubuyobozi ndetse n'abantu ku giti cyabo. Urugero nko muri kesi ya Iran Cedric na Muberwa Joshua, umutwe w'inkuru washyizwe kuri YouTube channel yitwa aya none igira iti nuyumva urarira, ubugome bukorwa na Ferwafa bukorerwa abana mu rukiko byose barabivuze n'agahinda. Mbere yo gutangaza ibi, umunyamakuru yakagombye kuba yarabanje gukora icukumbura bakabaza inzego bireba. Ahubwo usanga abanyamakuru batangaje inkuru baratwawe n'amarangamutima ko hari uwarenganyijwe, bakirengagiza ko inyuma y'ibyo byose byatangajwe hari ibyaha byakozwe. Indi nama RIB igira abo bireba nuko abaturage bamaze kumenya imbaraga z'itangazamakuru ni byiza, haba za radio na televiziyo n'izindi mbuga nkoranyambaga. Bityo abakoresha ubwo buryo bwo gutangaza amakuru bajye babanza bashishoze, birinde kugwa mu mutego w'abashaka gukoresha za mbaraga ngo bumvikanishe ko barenganye kandi binyuranye n'ukuri kw'ibyabaye. RIB irihanangiriza abantu bumva ko bakora amanyanga muri siporo zitandukanye. Bari bakwiriye kubona ko ibintu byahindutse bakabivamo, bakareka siporo ikaba siporo, abantu bakaryoherwa nayo, bakareka kuyikoreramo ibyaha bitandukanye. Ngira ngo abantu bari bakwiriye gusobanukirwa ko uhindurira umukinnyi imyaka kugira ngo yuzuze ibisabwa ajye mu ikipe runaka ari icyaha gihanwa n'amategeko, kandi icyo cyaha kenshi usanga giherekejwe n'ibindi byaha birimo ruswa. Siporo nk'izindi sekta zose, RIB ntizadohoka kugumya guhangayo ijisho irwanya ibyaha bishobora gukorerwamo. RIB irasaba kandi abantu kujya batanga amakuru igihe cyose babonye ibikorwa bidahwitse cyangwa se bigize ibyaha. Iperereza kandi rirakomeje kugira ngo hacukumburwe niba hari abandi bantu babigizemo uruhare cyangwa se abantu bakoze ibyaha nk'ibi. Leo Nisonzumuremyi, umutoza wa Cedric na Joshua, na Karorero Aristide, data manager mu murenge wa Kinyinya, bafungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kimironko. Murakoze.